None se ya Deni, warushonje se? Warushonje? Ya. Nyuma y'isaha imwe. Uzajya mubona nacecetse, ubundi hagashira nk'iminota 30. Nyuma y'isaha imwe turiye, warushonje. Njye nagiye no Cyawushyiraho agapfukamunwa nyine ubwo. Sabima, nawe warushonje? Yewe. Ntabwo nari nshonje, njyewe nari mfite inyota. Ibintu bya wine wimenyereje. Eh? Tugenda tuzamuka mu ntera. Gushakira iki? Ariko uyu munsi habaye ikida. Utambaza niba nari nshonje. Urumva abandi imvura yaguye. Eh, katwumve ikintu cyabaye ko harimo. Yaguye. Eh. Abagore bose barataha n'abagabo nyine bihutaga. Eh. Hasigara umugore umwe, duhita dukora umugoroba w'abagabo. Umugore. Warambiwe yataha. Umugabo mu mugoroba se, umugore mu mugoroba wabaga baramazemo iki? Umugoroba w'abagabo, abarambije batashye, abarambiwe. Umugore yaramazemo iki umugoroba w'abagabo se? Umugore yaserivaga. Kandi n'ubundi ubusanzwe Aranateka. Agakobwa kamwe mu ba eh. Abakobwa kandi. Eh, agake umugore umwe, akadamu kamwe. Kabaye akadamu, kaba ari akanyabutare. Noneho wowe nyine ku musozi. None se reka mbahe ikibazo. Iyo ufite umudamu ukamwita akadamu, abantu ntibakabyumve neza, ko ari akadamu keza. Keza. Munyorosho, munyorosho. Akadamu ni utugoro baca. Mfite ikibazo ngiye kubaza. Nk'uku murabona ahangaha turi, ahangaha nyine twese Inka zinywera. ni abagabo gusa. Sabi, murasubiza nawe. Ni abagabo gusa, hakaba n'umugore umwe. Haramutse havuze ikibazo ko turi bugume gutya, tutazasohoka hano imyaka 3. None se imodoka zapfumutse? Umudamu twamugira Bazanamo amarangamutima. Umudamu twamugira umutako. Yewe, niba umugore atamuhagije, nareka amarangamutima. Oya, turi kuri icyo kibazo. Ubwo uragira ngo uvuge Kurusha se ku cyifuzo Tujye ku nkuru nka ya nkuru y'agashyende watubwiraga. Ariko ntabirenze, hano harimo ibyumba byinshi, hafata icyumba kimwe, hanyuma umurambagije yamukukana tukamumuharira. Uretse njye hano waharirana. Hari abagabo bahita biga kuroga, hari abantu bahita biga kuroga. Oya. Kano gakire ntabwo wakarengana kwa. Sabima, oya katoye. Sabima, waharira abandi? Waharira abandi? Njye mfite inzoga, wabaharira. Sabimana, wamwumvise ngo afite inzoga. Diaspora, waharira abandi ngo mu biki? Ninde wapfuye ni? Ko ntirapfuye. Arabimenye uko. Umuntu uri kuri gaturume. Ubu niko reka tubaze Deni ngo hari abantu bakwiga kuroga. Abantu bakiga kuroga agasongo, buri uvuga ati ni niga yanjye, ariko araguhotora utazi n'icyo mupfuye. Wajya muri toilette akayicunga, agahita afunga, cyangwa wahamagara umusore. Oya, ikibazo kirakomeye, ikibazo kirakomeye. Simo, byagenda bite? Barya nkaryo, ntabwo bamara n'ukwezi. Kurya se n'ubundi twaba tutari. Ubundi baba barya. Ku buryo si ubwo uwo muntu wahitamo uwo mugore akamumarana icyo gihe turi abagabo Nta bangana guhitamo. gutya. Reka ibyo bintu byo kumuhitamo. Ntabwo ari uguhitamo. Twisanze hano. Simoni warozije. Hari ukuntu byagenda se. Nibwo bwa mbere waba ubonye abagabo bagiye gutanga inzara. Cyane. Kugira ngo babakunde. Ariko muze kudusobanurira, mwaba muzitanga kugira ngo wegukane Mazigeri? Musa, igitekerezo cyawe iki ni iki? Katwumve Musa. Igitekerezo cyanjye, umuntu wajya uba umufite nyine aba agomba kumufata uko, ku buryo atacika no gusinzira akajya mu Igitekerezo Erega cyawe. Ikibazo si umufite Musa, ikibazo si umufite, ahubwo ikibazo ni umushaka. Kandi hafi ya bose baba bamushaka, abo bose ahubwo baba bamushaka. Twashyiraho ibizami. Ni ukugenda mwese. Ibizami bimeze gute se? Urugero, ngaho shyiraho ikizami. Twajya Tugahita dutera. tugashyiraho isaha yo kuryama, wayirenza wasinzira mbere nyine ugasinzira. Umva ikizami. Wahita haza umuntu ufite iki, inzara cyangwa ibirozi by'iki byo gusinzirira, akaba mwese mu biryo. Agahita abahereza. Agahita abahereza. Reka twumve Madederi. Madede, wowe urabyumva ute?